bakunzi ba byose TV rero mbahaye ikaze kuri byose TV. we wakanze subscribe, ndagushimira cyane, ndagushimira kuko uri uw'intangarugero. Nawe utarayikora ndagushishikariza gukora subscribe, ugakora share, ugakora comment, tugakomeza tukabana mu biganiro byacu bya buri munsi tugenda dukora. Ndakwibutsa rero niba wakunze ibiganiro byacu dukora ukande like kugira ngo ujye ubona notification z'ibiganiro byacu bya buri munsi tugenda dukora. Kandi ndatangira nsuhuza abantu banjye nkuko nabibamenyereje. Ndatangira nsuhuza abantu banjye baherereye mu mujyi wa New York, abantu baherereye muri Kentucky, abantu baherereye Canada, Zambia, bose ni abashuti banjye, noneho n'abandi duturanye muri iki gihugu cy'u Rwanda, barimo abarundi, abatanzania, abagande ndetse n'abanyakenya. Namwe ndabashuhuje, muri abakadasohoka mugenda mudutera support iri ku rwego rwo hejuru tukabibona cyane. Nanjye rero nta kindi nakora nukuza nkabashimira kubera ko muba mwafashe igihe cyanyu mukareba ibikorwa byacu dukora kuri byose TV. Tubategurira ibintu bizima, rero ntago turi butinde. Ni nagasamari nakoze kugira ngo mbereke ishusho ya shampiyona yacu turimo gukina ubu ngubu. Tutarimo kumenya ngo ikipe yacu ni ikipe izatwara igikombe ni iyihe, kubera yuko iyi shampiyona iracyasobanye. Nyuma yuko mu mujyi wa Rubavu byari ibirori ku munsi wo kwa gatandatu, ejo ku cyumweru match irakomeza, ibirori birakomeza, ariko biza kurangira ku ikipe imwe ari amarira cyangwa se ari agahinda kuri bamwe. Ku bafana ba ekipe ya APR batashye batishimye rwose nyuma yuko banganyije na Etincelle igitego ubusa ku busa. Match rero y'ubusa ku busa nta kintu nge nayivugaho, nta n'ikinini cyane. Kabone yuko Etincelle ni ikipe twari tuzi yuko byibuza APR iri buyitera ibitego bitari munsi y'ibitego 4. Nshingiye kuki? Bamwe barambaza ati urashingira kuki yuko yari kuyitera ibitego 4? Nuko Etincelle yari maze igihe idakora imyitozo kubera ikibazo cy'imishahara, kubera ikibazo cy'amarekiritoma, kubera ikibazo cy'amaprime. Ikipe yanywaga igikoma, monami kipe yo muri shampiyona y'u Rwanda ikanywa igikoma. Twagiye tubigarukaho mu biganiro byose nakoze, abantu babizi barabibonye. Ikipe yari ibayeho mu buzima butari bwiza, ariko ikaza igice cya mbere Etincelle yagikinnye neza, abakinnyi bari pose rwose, ewana ukabona yuko agapira irimo kugatambaza. Kandi yakoze imyitozo ibiri, yakoze imyitozo yo kwa gatatu no kwa kane gusa. Iyindi myitozo yo kwa gatanu sinavuga yuko ari imyitozo yishamaje. Ni ikipe yari ibayeho mu buzima butari bwiza, cyangwa se na n'isaha ibayemo mu buzima butari bwiza, ariko iraza yihambira ku ikipe nka Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu ivuye muri Champions League. Yarahagaze imbere ya Pyramide igatsinda Azam FC yaguze abakinnyi bakomeye. Nawe nibyo njya mbabwira ngo shampiyona ni shampiyona ibikomeye, aho ikipe izika kwitendekaho. Kandi ejo nari nabigarutseho ndavuga nibyo byose Etincelle ishobora kuza ikitendeka kuri APR bikarangira APR itakaje. APR rero yarohamye mu Kivu cy'Urubavu rwose, birangira icyuye inota rimwe. Nyamara abafana benshi batahana agahinda, ariko baza gutanga ubutumwa kuri Rayon Sport. Baravuga bati uyu mukino nibatayusubika, uyu mukino nibatavuga bati uyu mukino reka tuwusubike ku itariki 19, Rayon Sport irarya 4. Abareyo turemeranwa, murabirya koko ku ikipe yanyu nabonye ihagaze neza, imeze neza. Abareyo barabirya.
reka dutegereze turebe ko shampiyona yacu y'u Rwanda niba APR izahagarara imbere ya Rayon Sport. Twabonye irimo kuyubaka, irimo kuza mu bintu byayo, abafana bayo baravuga bati nibwo twaza, ati nibwo twaza. None se muremeranwa n'abafana ba APR? Mu by'ukuri rero nta kindi navuga kuri shampiyona y'u Rwanda. Icyo navuga nuko polisi igikomeje kuyobora n'amanota 10, irimo gutsinda ibitego byinshi, irayoboye, nta girinjizwa. Irumva rero ikibazo ni ugusobanuka ku iyi shampiyona yacu tumenyereye, iyobowe ku ruhembe na Rayon Sport ndetse na APR. Niko kandi Kiyovu Sport n'ubundi yakomezaga gutakaza amanota 3, nkuko nabibabwiye, nkuko nayitabarije mu biganiro byanjye byose nagiye nkora, nagiye ngaruka ku ikipe ya Kiyovu Sport. Ikipe ya Kiyovu Sport narababwiye ngo abadiaspora, abakunzi, abafana, abafootballeri bose aho bari, muhaguruke dufashe ikipe ya Kiyovu Sport kuko iraducitse, iragiye. Ejo nibwo yatsindwaga ibitego 2 n'ikipe y'Amagaju, 2-0, irabikubitwa rwose. Ikipe ya Kiyovu Sport ni ikipe ubona yuko iri cheap, iri hasi, irakurikirana na APR ku rutonde rwa shampiyona. APR iri ku mwanya wa 15, Kiyovu Sport iri ku mwanya wa 14. Urumva rero Kiyovu Sport iri mu manga, iri kumanuka mu buryo butoroshye. Ni nako kandi umukino wa Vision ndetse na polisi ejo wasubitswe n'imvura kuri Kigali Pele Stadium, bageze ku munota wa 45. Uyu munsi barawukomeza ku isaha y'isa 9 barawusubika. Abakunzi ba football, abakunzi ba polisi ndetse na Vision, muze twirebere match, twongere tuyisubukure turebe uko biri buze kugenda. Polisi iryana nabonye iri hariya, niba atari bya bintu byayo izigakandiraho yarangiza ikongera igacika intege. Muze turebe, tuyipime, tuyishyire ku rugero, turebe. Ibindi rero ndakomeza mbakurikiranire imyitozo kuri Rayon Sport irarimbanyije. Uyu munsi irasubukura imyitozo mu Nzovi. APR nayo nuko nta mwanya wo kwicara, nta mwanya wo guhagarara, imyitozo irakomeje. Ibindi byose ni kuri byose TV, tugakomeza tukabana. Ukankandira subscribe, ukibuka gukanda akazogera, ukibuka gusharinga bagenzi bawe, ukadutera inkunga nka byose TV. Kandi niba wakunze ibiganiro byacu dukorere like n'amakomenti yanyu, niba ari amakomenti adutuka, niba ari amakomenti adushimira, ibitekerezo byanyu byose tuba tubishyigikiye kandi turabyakira nta kibazo. Ngenda bakunda cyane n'umuhungu wanyu Olivier. Ciao.